nzi abantu baherutse kurokoka urupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza. Ni abantu bagize umugisha bamenya ivuriro Eva Life. Mu ivuriro Eva Life nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. Aba ni abantu ubaza ikintu cyiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Eva Life. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Eva Life, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha. Ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini, ibisukika cyangwa liquide, ndetse no mu buryo bw'ifu poudre. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Eva Life, abadokiteri baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi. Indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asma, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Eva Life ikorera Nyabugogo. Bahamagare cyangwa ubandikire. Icyo Eva Life ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima. Kugenda dusimbukisha ibinogo. So that's exactly what I'm worried about. Cyamangikishijwe n'ukuntu twara mugingo. Can't drive worth a damn. Ain't my fault these roads are hard as hell on the training. Nene kari amakosa yanjye ariko nibi binogo biri muri iyi mihanda. Just keep us straight and true. We komeza utware utuje nta kindi ngusabye. Yo. That's exactly what I'm worried about because you can't. Mudamu. Niwera, ni Tyrese Gibson mbonye. Hano bazungu ko mbona batishimye. White folks ain't that bad. Wese washimishwa n'icyano urabona ari iki gishimishije. Sawa? Izo cyane. Akunusa gutegura rand mine. Found it. Yakibanye igisasu mwana. Mine. Mark the blow. Ni yatola mine. Oh, we're gonna blow it. Tugiye kuyituritsa rero kujya dukomeza. Sati. One pack. You do is. Mwana ntago tuba dufite control y'ibintu byose ariko hari icyo tuba twabikoraho. Tugakomeza tukajya imbere. Forward. Tugakomeza tukajya imbere mwana. The rest of the cars they have to fall where they fall. Ubundi karita yawe yanyuma ikina ari ukubona ko byanze. Umve. Amagambo. Way to fight a war. Byanze kunze ufite uburyo uri burwanemo intambara. Umve. Abasirikare. Abuze gatuyukare yarapfuye muri land. Nzi abantu baherutse kurokoka urupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza. Ni abantu bagize umugisha bamenya ivuriro Eva Life. Mu ivuriro Eva Life nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. Aba ni abantu ubaza ikintu cyiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Eva Life. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Eva Life, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha. Ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini, ibisukika cyangwa liquide, ndetse no mu buryo bw'ifu poudre. Aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Eva Life, abadokiteri baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi. Indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asma, diabete n'izindi. Banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Eva Life ikorera Nyabugogo. Bahamagare cyangwa ubandikire. Icyo Eva Life ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima. I can't find a frequency if you all keep flapping your lips. Mwese nimukomeza gusakuza nago ndi bufate sinyari mwabaje. Kikiri kujya. Data is being reassigned, right? Yeah. Well, bavuze ko ari we bahaye inshingano you guys hands on some radio frequency codes. That sound like the boys. Rero hari frequency za code za radio tuba dukeneye gukurura. Gusa nkaho bari abahungu ahantu bagiye bashobora kuba bari mu bibazo turi kumva frequency z'ibyombo zitabara.
can't be sure anyone made it out alive. ntituzi nimba hari n'abarokotse muri bo If there's a possibility he might be alive, we ariko habaye hari amahirwe ashobora kuba akiri got to muzima go get him. tugende tumugarura The authority to send out a rescue party at this time. ntago nafata inshingano zo kukohereza hanze ngo mujye gutabara abandi ariko nyakubahwa We cannot go charging off for some rescue operation. ntago ibi bintu twabihagarika dushaka ukuntu dukora rescue operation tujye kubatabara fa City to take and a war to win. we dufite umujyi wo kujya kurwanira tukawufata n'intambara yo gutsinda ariko nyakubahwa Hayes is a smart man. nta kintu twakora Hayes ni Oh, nibagiye kukubwira nyakubahwa got to tell you that nagira ngo nkubwire General Patton General Patton just confirmed his arrival for troop review before I push into Metz. yavuze ngo ashobora kuza hano mbere yuko tujya guhura na bariya badage ngo turwane nabo I did. ntimwarwananye harya muri Afurika we mwiruke muhamagare komishoni agera hano mwabaginga mu munota umwe marongo komishoni agiye kuza nzi abantu baherutse kurokoka urupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza. ni abantu bagize umugisha bamenya ivuriro Eva Life. mu ivuriro Eva Life nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. aba ni abantu ubaza ikintu cyiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Eva Life. nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Eva Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha. ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini, ibisukika cyangwa likide, ndetse no mu buryo bw'ifu poudre. aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Eva Life, abadokiteri baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi. indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diyabete n'izindi. banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Eva Life ikorera Nyabugogo. bahamagare cyangwa ubandikire. icyo Eva Life ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima. baje kubahiga kugera imbere baramubona nimba ari umudage. bisa nkaho hari repair station iri imbere hariya mu mujyi. bariya abajinga bakabe bitse tugiye kugenda muri triangle formation, tugiye kugenda dukoze nka mpande eshatu. filime yacu ari uko igenzeye. bahitaga ka mountain fighting, banyitaga karasharamiye, urumva none tubonane muzikurikiye. Close Kellan Lots muhitinzi baramuzi ya tubonane muzikurikiye. Ciao bye bye. aravuga nka bwa buradiyo bumwe bugura hariya ni 1000 bumwe bw'abana bujyamo. nzi abantu baherutse kurokoka urupfu n'izindi ndwara zari kubagiraho ingaruka zikomeye kubera ko bagize amahitamo meza. ni abantu bagize umugisha bamenya ivuriro Eva Life. mu ivuriro Eva Life nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. aba ni abantu ubaza ikintu cyiza giheruka kubabaho bakakubwira ko ari ukumenya ivuriro Eva Life. nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Eva Life ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara, bigatuma imihango yabo itaza neza nk'uko bikwiye, kuba mwagana ivuriro Eva Life bakabafasha. ni ivuriro rivura indwara zitandukanye hakoreshejwe imiti y'ibimera itunganijwe neza mu buryo bw'ibinini, ibisukika cyangwa likide, ndetse no mu buryo bw'ifu poudre. aho waba uherereye hose ku isi ugakenera imiti ya Eva Life, abadokiteri baho bayikugezaho kubera ko bakorana na DHL igeze ubutumwa hariho hose ku isi. indwara z'imyororokere zirimo izitera kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu, indwara zifata umwijima, amara, igifu, asima, diyabete n'izindi. banafasha bifuza kureka ibiyobyabwenge. Eva Life ikorera Nyabugogo. bahamagare cyangwa ubandikire. icyo Eva Life ikora ni ugutanga icyizere cy'ubuzima.